habanza iki mbere yo gushaka visa ijya mu mahanga? Urumva mbere yo kugira ngo utekereze kujya mu mahanga utaragira pasiporo ni ibintu bigoye. Impamvu ikujyanye mu mahanga ni iyihe? Hari abakunzi banyandikiye bambwiye ati ndashaka gushaka akazi mu gihugu runaka, ndashaka kujya gusura umuntu runaka. Irangamuntu yo mu Rwanda ishobora kuva mu Rwanda ikajya muri Kenya, ikava muri Kenya ikajya i Bugande. Ushobora kugenda mu buryo bw'indege, ushaka kugenda muri basi, ushaka kugenda uburyo bwose ushaka. Impamvu z'urugendo biratandukana bitewe n'umuntu naho ashaka kujya, ariko zimwe muri izo mpamvu harimo impamvu yo gusura abavandimwe, hari impamvu yo kwiga, hari impamvu yo kwivuza, hari impamvu yo gukora business, cyangwa se impamvu yindi yo kuba umuntu yabona n'ubwenegihugu mu gihugu runaka. Turabashuhuje abakunzi ba NCB The Best One TV, twizere ko mumeze neza cyane. Njyewe nitwa Ntagwirema Celeste, ndabashuhuje abakunzi bacu muherereye ahantu hatandukanye, abari mu Rwanda, abari muri Kenya, abari mu Burundi, abari muri DRC, abari Uganda, abari Mozambique, abari bihugu bitandukanye, mwese turabashuhuje. Uyu munsi rero tugarutse tugira ngo tubabwire ko dufite insanganyamatsiko ishyushye cyane, mwebwe mwese abakunzi bacu mwatwandikiye kuri video twakoze zijyanye no gushaka visa. Bamwe muri mwebwe mwaratwandikiye mutubwira ko mushaka gushaka visa zijya mu mahanga, mushaka kujya kwiga mu mahanga, mushaka kujya gukora, mushaka kujya gushaka ubuzima. Ubwo rero bamwe munatwandikiye mutuma uti habanza iki? Ubwo rero topic yacu uyu munsi iragira iti habanza iki mbere yo gushaka visa ijya mu mahanga. Muri rusange twakoze video zitandukanye, harimo video zikwereka uburyo wakora visa application online, hari noneho n'uburyo wamenya ubwoko bwa visa. Muri video yacu ubutaha ndashaka noneho nzajye mu mizi ku buryo nzabasobanurira neza ubwoko bwa visa ni ubuhe, ese wowe visa ushaka ni iyihe. Ariko mbere yuko tugera hariya, reka tujye ku nsanganyamatsiko yacu, habanza iki mbere yo gushaka visa ijya mu mahanga. Ubundi ikintu kibanza kugira ngo ushake visa ijya mu mahanga, icya mbere ni ukumenya ngo irangamimerere ry'umuntu, cyangwa se icyo bita identification. Irangamimerere ry'umuntu tutuvuze ngo uwo muntu ni igitsina gore, ni igitsina gabo, birumvikana. Uwo muntu afite imyaka ingahe? Afite imyaka ingahe kubera ko ubundi imyaka nk'uko mubizi umuntu icyo bita umuntu ukuze, cyangwa se umuntu ufite wujuje warenze icyo bita mayina, umuntu urenze dore kugeza ku myaka 16, hakaba ari umuntu uri munsi y'imyaka 16. Rero bivuze ngo ni ibiki bisabwa kugira ngo umuntu ajye mu mahanga? Mu byo agomba kumenya ni ukumenya uwo muntu afite imyaka ingahe. Niba akeneye umuntu umuha ubufasha, ubwo ni umwana mutoya utarageza imyaka y'ubukure, imyaka 18 bitewe n'igihugu, cyangwa se 16 cyangwa se 21. Noneho tuvuge umuntu ufite imyaka y'ubukure ushaka kujya mu mahanga. Uwo muntu mu byo agomba kuba afite mu irangamimerere, agomba kuba afite irangamuntu. Ukuvuga ngo umwana mutoya ntago afite irangamuntu, ariko ni naho nshaka kugira ngo nsobanurire abantu. Urumva mbere yo kugira ngo utekereze kujya mu mahanga utaragira pasiporo ni ibintu bigoye. Bivuze ngo ikintu cya mbere ugomba gutekereza, uwo muntu ushaka kujya mu mahanga afite imyaka ingahe. Hanyuma noneho uwo muntu ushaka kujya mu mahanga afite irangamuntu. Yes, wamara kubona irangamuntu, irangamuntu niyo iguhesha pasiporo. Bivuze ngo umwana mutoya uyashaka pasiporo bitewe n'igihugu agendera ku byangombwa by'ababyeyi. Bivuze ngo umwana ashobora kubona pasiporo ijya mu mahanga adafite irangamuntu, ariko umuntu mukuru ufite imyaka y'ubukure ntabwo ashobora kubona pasiporo adafite irangamuntu. So ubwo rero byumvikane ko kugira ngo ujye mu mahanga mu byo ugomba kuba ufite, ugomba kuba ufite irangamuntu. Irangamuntu ikaguhesha pasiporo. Uretse kuba hari n'abagiye bambaza bati se kuza muri Kenya, kujya i Bugande, nane basobanurire. Irangamuntu yo mu Rwanda ishobora kuva mu Rwanda ikajya muri Kenya, ikava muri Kenya ikajya i Bugande. Ushobora kugenda mu buryo bw'indege, ushobora kugenda muri basi, ushobora kugenda uburyo bwose ushaka irangamuntu. So rero ariko kujya mu bindi bihugu birimo nka Tanzania, kujya mu bihugu birimo u Burundi n'ahandi mu mahanga, ubwo muri Europe, muri Amerika, ugomba kuba ufite pasiporo.
So rero muri pasiporo erimo ibintu byinshi. Abantu benshi barambaje bati ese ni gute umuntu ashobora gushaka pasiporo, nge nta pasiporo, nta babyeyi cyangwa se ubu ngubu abantu baravuga ngo byaroroshye ariko mu busanzwe gushaka pasiporo ibyo ugomba kuba ufite amarangamuntu y'ababyeyi bawe. Hari video twakoze bamwe bashyiraho komite bavuga bati ubu byaroroshye ugomba kujya mu irembo, nibyo koko ugomba kujya guhera ku irembo ugakora application, ariko irangamuntu nyirizina cyangwa se nako pasiporo nyirizina ugomba kuyibona. Hari process, izo process rero abantu benshi nuvuga ngo wajya ku irembo uragenda ku irembo ukora application uzajya gukora izo process nyuma, cyangwa se uhite mubanza ukora izo process imbere nyuma ubone kujya ku irembo. Izo process imbere ni ukumenya ngo eske ufite amarangamuntu y'ababyeyi bawe, icyo ni kimwe. Ikindi ni buringaragu ugashaka attestation yuko uri celibateri, ko nta mugore wigeze. Niba dukuvuga ngo ugomba gushaka bya bintu by'ibanze byo mu umuntu atuye hehe mu murenge runaka, amini kuva mu mudugudu runaka, mu kagari, mu murenge runaka, mu karere. Ni ukuvuga ngo gushaka pasiporo ibyo ni ibintu nabyo bareba. Bivuze ngo rero mbere yo kujya mu mahanga muri rwa rwego ushakamo pasiporo, ibi byose ugomba kubimenya, kumenya adrese zawe, wowe ukomoka he, ukomoka kwande. Yes. So habanza iki mbere yo gushaka visa ijya mu mahanga? Ngira ngo ibyo nibyo by'ingenzi by'ibanze. Noneho ikindi gikurikiraho ni ukumenya impamvu ugiye mu mahanga. Yes, impamvu ikujyanye mu mahanga ni iyihe? Hari abakunzi banyandikiye bambwiye ati ndashaka gushaka akazi mu gihugu runaka, ndashaka kujya gusura umuntu runaka. Ahangaha mbyina ngo nanabasobanurire twebwe icyo dufasha abantu batugana kuri nimero ndibuze kubaha ni nsoza kino kiganiro. Twe ntabwo dutanga visa, twebwe tukugira inama y'uburyo washakamo visa, tukakugira inama yo kumenya ubwoko bwa visa ushaka ni ubuhe. Icyo gihe ni ukuvuga ngo iyo duhamagaye unyuze mu gikari, iyo serivisi turayishyuza. Icyo gihe turaganira tukakubwira umubare w'amafaranga waduha, tukakubwira serivisi turibuze kuguha. Ariko icyo tugufasha ni muri izo application, tukagufasha no kumenya ibi byangombwa nyirizina. Ariko bitanabujije ko mu kiganiro nk'iki ngiki twabageneye cyane mwebwe mw'urubyiruko kugira ngo mwiteze imbere, mwiteze imbere, kutukugira inama. Si ngombwa kwishyura amafaranga y'umuntu ugufasha gushaka ibyangombwa. Udafite umwanya cyangwa ushaka kugira ngo ibintu byawe byihute, wakwishyura umuntu ugufasha ibyangombwa. Ariko ufite umwanya nawe wagira gute wabyishakira. Akaba ari no mpamvu tuba twabakiriyeho ikiganiro nk'iki kugira ngo kibafashe kumva neza ibijyanye n'ingendo zo kujya mu mahanga. Twavuze ibyangombwa byose, ubwo twizere ko ubwo ufite ibyangombwa byawe. Impamvu z'urugendo, impamvu z'urugendo biratandukana bitewe n'umuntu naho ashaka kujya. Ariko zimwe muri izo mpamvu harimo impamvu yo gusura abavandimwe, hari impamvu yo kwiga, hari impamvu yo kwivuza, hari impamvu yo gukora business, cyangwa se impamvu yindi yo kuba umuntu yabona n'ubwenegihugu mu gihugu runaka, nk'abajya mu bintu bya green cards n'izindi opusiyo zitandukanye. Iyi mpamvu rero abanyarwanda bavuga impamvu inganururu. Ni ukuvuga ngo iyo mpamvu niyo ishingirwaho baguha visa. Ni ukuvuga ngo niba ugiye gushaka visa ugomba kumenya ese impamvu nzatanga yumvikana ni iyihe. Gusura abavandimwe, bamwe bagiye mutwandikira mukambaza ese muri video zawe z'ubushize twabonye ko gushaka uvuze ko ufitemo abavandimwe bashobora kwimuviza. Hoya, ni ukuvuga ngo haranashaka kubabwira yuko niba ugiye kwaka visa uzi impamvu. Ubwo impamvu ni ukuvuga ngo ni ya leta nakubwiye iba yagutumiye, nko gusura abavandimwe. Ushobora kuba ufite nk'abavandimwe batanu muri Amerika n'urugero, cyangwa mu gihe gihugu runaka cyo muri Europe, umwe muri bo akaba agutumiye. Icyo gihe abaduka inama nziza ni uko wavuga umuntu ugiye kureba. Ntusobanura kubaje ngo se ufite abandi bavandimwe muri kiriya gihugu runaka. Si ngombwa kujya gusobanura ngo ndabafite hasi bafite, kuko ntabwo bo bashinzwe kumenya ko ufite abavandimwe. Ahubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe baba bashaka kumenya umuntu ugiye mu gihugu runaka afiteho connection zimeze gute. Cyane nk'iyo uri urubyiruko babona uri umuntu utazanagaruka,
bakubaza ibibazo bimwe na bimwe kugira ngo bumve ndetse yuge rero niba tumiwe na onkere vuga ko nyine ugiye kureba onkere ufite abandi bavandimwe byabyuze ukavuga ko nta bandi bavandimwe ufite yo ugiye kureba umuntu bita onkere wawe wenyine iyo rero mpamvu y'urugendo yo gusura irimo ibintu byinshi bitandukanye hari gusura umuntu afite ubukwe hari gusura umuntu afite ibibazo doko afite arwaye se ariko impamvu yo gusura niyo bita ngo tourist visa iyo ni impamvu ikomeye kubera ko abantu nko muhugu byateye imbere bareba uyu muntu ninde kubakanye none bakajya kureba yaranga imbere uyu muntu akora iki bwo kaza no muri CV y'umuntu uyu muntu yize amashuri angahe n'urugero cyangwa se uyu muntu akora iki akorera akazi akagura company yihe so ubwo no kuvuga ibyo mu gusura bashobora gucekinga bakareba background ya wa muntu uje gushaka iyo visa yo gusura hakazo none visa yo kujya kwiga nk'ibisanzwe ni ukuvuga ngo abo twagiye tuganira nzababwira ubutaha nuko niba ushaka kujya kwiga mu mahanga ugomba kumenya ishuri ugiye kwigaho ishuri ugiye kwigaho ukamenya n'icyo ugiye kwiga subject ishuri ugiye kwigaho icyo ugiye kwiga noneho ugaheraho utangira kubaka uburyo uzakora application visa yo kwiga itandukanye na visa yo gusura uko kwiga urumva bakubaza transcript bakubaza diplome bakubaza donc impapuro zawe zaho wize noneho bakaba banakubaza na rwa rupapuro bita admission letter ushobora kubona kuri university runaka kuri university runaka iyo university rero ikagutumira nk'umunyeshuri uje kwiga icyo gihe rero nibwo ujya muri process urumva ari impamvu yo kwiga nayo igira uburyo igendamo n'uburyo yitegura iyo uri gushaka ibyangombwa hakaza noneho no gukora business urumva business yo ni business ni impamvu yumvikana ni impamvu ikomeye ari yo impamvu ubona nk'aba tuvuge nk'urugero ukabona abashinwa bese abashinwa barakora business muri Amerika abashinwa barakora mu bihugu bitandukanye abenshi buriya ukabona kandi mwana huru ukabona ni umuntu rwose uri simple akandi ukabona ari mu bihugu byose nuko abenshi muri business buriya business nta muntu ushobora kwima visa kuko nk'urugero muri business ushobora kujya gushora nk'imari mu gihugu cyangwa se ugakora ukaza gutanga service icyo gihugu kidafite ahari naho nshaka kugira ngo nsubize bamwe mu bakunzi bacu mu rubyiruko mwatumaje bitu turashaka kujya gukora mu bihugu runaka iyo ushaka visa yo kujya gukora mu gihugu runaka bimwe mu byo ugomba kumenya no kumenya akazi ugiye gukora ni akahe hari nko mu bihugu bimwe na bimwe tuvuge byateye imbere hari nk'akazi ko kujya gusarura imbuto akazi ko gukora mu mirima akazi ko gukubura akazi ko gukora muri ka kazi abantu batifuza gukora ariko twe hano muri Afurika abantu bakora kandi kanahemba neza hariya icyo gihe rero nawe urabanza ukamenya wowe ufite experience kuko ntabwo wabwira umuntu ngo ugiye gukora urashaka gukora akazi mu murima n'urugero muri CV yawe nta kintu kigaragaza ko wakoze mu murima doko kuko ibintu by'imbaraga ni ukuvuga ngo doko ngira inama n'urubyiruko niba ushaka visa cyangwa se uri gutekereza ikintu waheraho ushaka visa niba ari ugukora hari abantu bagenda babeshya abantu ngo hari akazi nabyo wumvise abantu ngira ngo wumvise abantu bakagushuka ngo ngwino muri Kenya cyangwa se jya mu gihugu runaka nuha uzahava ugende n'ahandi hoya byose birashoboka amahirwe hari abanyura inzira za panya kabisa akagenda ukabona agize amahirwe akagera iyo agiye ariko ntabwo nakugira inama yo kwishura kuvuga ngo ngiye ndashaka kujya mu mahanga ariko bambwiye ko reka mbanze nyure muri Kenya makubita igihe runaka noneho ngende mva muri Kenya nzongere ngende hoya ni ukuvuga ngo hari ukujya mu mahanga nk'impunzi ukagenda rwose uvuga ko uhunze ugashaka ibyangombwa by'impunzi kandi biriho n'abantu barabikora ibyo gihe ntabwo nayo kugiraho inama utari impunzi ugashaka sitati yawe kwigira impunzi ushobora kugera mu nzira imbere ntibizaguhire rero ni ukuvuga ngo ari visa yo gukora ari nk'ibihugu byinshi ngira ngo murabwumva nko Israel irimo iratwara abantu bajya gukora mu mirima mbese no mu bihugu byateye imbere usanga ako kazi karahari gukora mu mirima gukora mu magaraje guterura ibintu bigize amagaraje ni ikindi kintu ariko nufanga ibintu byo gukoresha imbaraga aho kazi rero kugira ngo ukabone ugomba kugaragaza CV yawe neza icyo usanzwe ukora ntabwo ari ukuvuga ngo nuko kumva ko wagenda ukagera mu gihugu runaka ugatangira akazi ntacyo
ugaraga dogo mugaragaza uzukora iki wizi iki mu busanzwe wowe bemeze bite so ubwirongira ngo ibyo nibyo bintu ushobora gutekereza mbere yo kugira ngo ushake visa ijya mu mahanga ubwo harimo impamvu harimo nibyo byangombwa muri rusange so ubwo rero abakunzi bacu twizere ko iyi topic yabanogeye abantu mwifuza gushaka visa dongo ugomba kubanza ukamenya ni ibiki bisabwa kugira ngo noneho uzitegure neza ubwo rero inzira zo kuba wamaze kumenya ibyo byose bisabwa urumva wabonye ibyangombwa wabonye impamvu yo kugenda icyo gihe ni kuvuga ngo noneho ngiye gutangira gushaka visa ushaka visa rero aribyo nzabaganiza mu ubwoko bwa visa no kumenya visa ariko ubwo nanone visa wibuke ko bijyana n'impamvu mu mpamvu nababwiye hejuru ubwo rero nokuvuga ngo intambwe ya mbere yo gushaka visa no kumenya noneho igihugu kumenya igihugu uzajyamo kuko buri bihugu bigira ubwoko bwa visa butandukanye visa nyinshi zirasa gusura no gusura gukora no gukora kwivuza no kwivuza ariko buri gihugu nano kigira na kriteria hari nk'ibihugu nk'urugero abanyarwanda mudakeneye visa abarundi mudakeneye visa abagande mudakeneye visa cyangwa se abanyakenya hari ibihugu donc visa uyibona ugeze si ukuvuga ko mudakeneye visa ahubwo visa uyibona uhageze nk'abanyarwanda nkanjye nagiye Singapore abanyarwanda visa nagiye Singapore ushire ebyiri visa tuyibona tuhageze nagiye Hong Kong visa tuyibona tuhageze nagiye Ghana visa uyibona uhageze so hari bugu bimwe na bimwe bibafitanye amasezerano ushobora kubona visa uhageze icyo gihe nuko uvuga icyo usabwa nuko ufite passport yawe ugagura tike yawe y'indege ubundi ugatekereza ibijyanye no kujya mu mahanga so bakunzi bacu rero ubutaha abashaka kutwandikira mushaka kugira ngo mutugishe inama mushaka kugira ngo mutunabahe service tubagira inama uri umuntu ushaka gushaka ibyangombwa ushaka kwihutisha ibintu byawe twakugira inama kuri zino nimero ngiye kubabwira za WhatsApp 0789981586665 kuri izi nimero watwandikira kuri WhatsApp noneho ukaba watubaza ibibazo bitandukanye bijyanye na visa. So ubwo rero ndabashimiye mwebwe mwese mwakomeje kudukurikirana abakunzi b'ikiganiro kandi tunabasaba kugira ngo mujye mukora subscribe abakunzi bacu tugiye kudukora video nyinshi zitandukanye ziva kubijyanye na visa. Turabizi hari ibibazo byinshi mwibaza bitandukanye birimo no kumenya ese unaramutse ngize amahirwe nkabona visa nkajya mu gihugu runaka na haba gute natangira ubuzima gute ibyo byose nibyo ikipe ya NCB The Best One TV tuzajya tubagezaho kugira ngo mukomeze mwiteze imbere video yacu ubutaha tuzabagezaho uko watera intambwe ya mbere wegera ambasade runaka noneho no kumenya ubwoko bwa visa no kumenya uburyo wabitandukanya mu gushaka impapuro mu gushaka invitasiyo cyo nini bagiye kuvuga n'abantu ba mutwandikira ugasanga urashaka ko tukugira inama ukatubwira uti ngiye ndashaka nicarane namwe mungira inama inama za mbere nkizitwa muri no video nuko kwicara n'umuntu w'umukonsidita cyangwa se ushaka kumugisha inama hari ibyo ugomba kuba ufite urumva ndiba udafite passport ntabwo wakwicara n'umuntu ngo akugire inama yo gushaka visa udafite passport ntabwo wakwicara n'umuntu ngo akugire inama yo gushaka visa yo gushaka passport utaragira n'irangamuntu yuzu ufite irangamuntu uvuga uti mfite irangamuntu ngira inama uburyo nabona passport mfite passport ngira inama uburyo nabona visa ariko ntabwo wahabwira umuntu nta na kimwe cyangwa se ufite kimwe kuko ni ibintu bigenda byuzuzanya so rero turabashimiye cyane murakoze cyane mukomeze mugubwe neza mugire umunsi mwiza